Ni Kamindi Joshua murakaza neza muri The Josh Challenge y'uyu munsi. Ubu tuvugana ngiye murava. Urabizi neza ko twabanye induru zivuga abantu basakuza rwose ndabyemera tugunda tuna n'umwanya wo kubwira abantu hano badukunda ngiyewe rwose ndabikubwiye murava. Ndashaka gutandukana nawe. Nino hanyuma ninandukana nawe isi yose bireba idukuna no bagukunda ku ruhande rwawe nk'abantu nkaho nakuretse nkabazi ko nanakwangije nanjye undeke. Umuntu uzwi nka pasiteri sinzi niba ari pasiteri ubundi Bishop Gafaranga yabaye Bishop ryari wirihe torero niriye. Gafaranga mu byukuri biravugwa ko mu byukuri ari gukurikiranwa nari bakekwaho ibyaha bijyanye n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina ku mugore we. Uretse gato namwe bakobwa ni wumva umuntu cyangwa abagore ukumva umuntu afite imbaraga zidasanzwe ameze nk'uwiyahura mukubita mu gwirutse tuza udapfa genda gake. Mu byukuri akaba ari gukurikiranwa n'inzego zibishinzwe. Biravuga ko mu byukuri akabije guhohotera umugore we yitwaje ko akize nk'uko izina rye. Kimara we nuza twano turagutu kuko baba bakuzi twagutungisha uzarya iki. Reka rata mama murava mu byukuri umurava bamwirukanye mu byukuri wamwakira cyangwa bamubwira ngo subirayo. Yewe aje kundeba rwose namugira inama ni mukobwa wanjye cabe ngo hane. Wamubwiye se n'ubu ngubu ko kakaza ko mu byukuri Gafaranga mumereye nabi. Kabanza ko mangagere imbere. Abanza ko mangagere imbere buri azabona icyo abandi bamurushije. Ariko nawe uravuga nabi nk'umubyeyi pe. Kandi uriya mwana w'umukobwa yitonda. Yari kuzashaka urugo. Ukiri no kuri ibyo reka mvuga ibintu bikomeye cyane. Bura uruzi ko nk'ubu ndamutse pfuye. Murava yatabo mukire. Reka tubitega amaso turebe ariko bira nta mahirwe. Ese nk'ubu koko Gafaranga nkatwe bari umuntu abanye mu byukuri batari bashaka mutwigisha nk'izihe ngeso. Kuba utarashaka niyo guhereza uburenganzira bwo gusakuriza abashatse. Reka abantu birira isi zibaho nawe. Ako sinanone reka mwibarize Gafaranga waba ufite amafaranga kuko umugore wawe wamugenza utyo. Agahinda k'umugore urarukubwira ko umuntu w'imbwa yateye neza hanze baravuga ati niwe washatse. Agahinda kuba ufite umugore ugabo urarugutimbagura guca inyuma ako nagahinda utabanamo na mama wawe nagahinda utabanamo n'inshuti yawe nagahindubamo wenyine ariko yakuguriye vewiti yarakwanditseho imitungo agahinda karoro ndashima. Ahubwo hanze babwiye agenda akababona uri ndashima akoro nagahinda kuvuga bijya bigorana. Madamu Gafaranga urabivuga iki? Ako sibwo umuntu yagukubita kugira nawe wenda gupfa ngo nuko umuntu ari umukire. Imiryango iratanduka baranabica. Nta n'isoni ukavuga unamukoze no ku rutugu. Iyo ari gutyo wakomeza umufateho gutyo burabye habe wumva komeye. Dore urugo ngururera dore urugo. Ako se Gafaranga iyo mubonye mu byukuri ko mbona uri boga rutanakora n'ibyo bintu mu byukuri ubikorera umugore. Birashoboka ko umuntu w'inyuma agaragara nk'inama imbere ari impyisi. Ushatse kuvuga iki? Ushatse gusa kuba nambaye gutyo banasa neza ariko imbere ndurubwa. Umugabo ukubita umugore kugeza izi saha mwise imbwa. Hanyuma umugore ukubita umugabo. Umugore ukubita umugabo aba yakubise imbwa. Nigisha abantu ko kwambara gutya ari byo biranga kuba ndiho neza cyangwa kuba ndi umukristo byaje bituma abantu babyambara mubibeshya nibibwa bijya byambara gutya. Byukuri nawe wasanga uri mu bantu bashima Imana ko ufite umugore. Ndashimira Imana ko yampaye umugore mwiza mwabonaga katambererega nimwe. Wamugereranyije n'uwanjye se mfite. Nkanganira iyo ndaya mu bana kuko nawe uriyo. Gayo nguko wo bita Gafaranga mu byukuri wakoze ubukwe nyuma yo gukora divorce n'umugore wundi yarasanzwe afite. Ushinja ko ndi umudivorce ndi umuntu w'ikibwa. Ya agiye mu muryango w'uwabo asangamo ibyo bibwa. Kandi ntaga byandikiye message kandi bo biranamwera yanabahamagara afite nomero zabo ngo babwiye ati muri ibibwa mwatandukanye n'abagore cyane n'abagabo. Ahubwo ukari njyabonye. Ushatse kuvuga iki? Ugoye ubwo unsongera gatebe ku budivorce avuga ko abadivorce ari ibibwa. Asonge kamwe. Ntagasonye ni wawe. Asonge akore twishi kuko ashaka kuzicaramo sekuru ashobora kwicaramo se ashobora mo kwicaramo mukuru we cyangwa mushiki we ashobora no kuzicaramo n'uwazabyara. Bivuga ngo nta kuri kosa. No kuvuga na famille mu byukuri tarakoze divorce. Nundi nimba ufite umugabo niba ufite umugore wongeresheje ikibuno mwarabanye ari muto. Mba nta divorce wakoze. Madamu Gafaranga arashima ko mu byukuri afite umugore mwiza ari wowe. Mu byukuri wowe nawe urashima ko ufite umugabo mwiza. Buri gihe nahoraga mfite amavuta ariya nyine bajya badusiga ariko barayasengeye narayahoranaga mu cyumba cyanjye
njya nkunda kuvugana n'umushumba aranzi ntekereza ko amaze kumenya ndi umuntu ukunda kwihanurira mu buzima bwanjye nkafata amavuta nkayasiga ku myambaro noneho nawe wari warihanuriye ko uzabana na Gafaranga nigeze kubanga aka gatoki naragasengeye nyine ariko bari kumbaza ukuntu nambaye impeta nyine ndababwira namaze imyaka nsengera urutoki ntabwo biba byaje gutyo nyine nafataga amavuta ngasigura urutoki nkatura nkavuga mu izina rya Yesu Kristo. Sigaje kuyanywa cyangwa usanzwe uyanywa? Sigaje kuyanywa. Nakoze ubundi Gafaranga mu by'ukuri umugore wawe arinda yiyahuza amavuta mu by'ukuri ayanywa kugira ngo abone umutuzo mu rugo. Ubu koko uba wumva utari guhemukira umugore wawe? Ko nagahenda utabanamo na mama wawe, nagahenda utabanamo n'inshuti yawe, nagahindubamo wenyine. Sikovi ibi bintu by'ingo koko mu by'ukuri urabona bipfira hehe? Kuvuga ngo dukeneye marene nakwita umuhwituzi. Ese mwiyo mutuye muracyababona? Iyo uba wese mu bukwe bwabo mu by'ukuri ubu ni wakabaye uri gukemura ibibazo byabo. Uzi ngo ubunge ninde wangira marene? Ibisaba ikisi. Urumva hari kanzu bambara zitagira amaboko. Urumva? Nkira muri amabere yonkeje bara abakobwa banje n'abahungu bakabona ntabwo bigize bite? Bihura. Ntabwo bifite ifoto ivuga. Bagashaka umwana muto. Uzi kwifotoza ashyize akaguru inyuma kamanika ariko teuze kumshakira babandi bifotoza bataye akaguru. Kara kantu ko guhagarika akaguru kamwe agasigara umeze nka sakabaka yabeshye nako isake yabeshye sakabaka ati baraguca akaguru bakaguhihaho akabona yagateye atya. Uwo niwe marene. Bakaza muri repetition baterero turinjira harimo indirimbo yande ya Diamond ni Diamond. Yewe sina marene gusa sinumva ngo n'ubukwe umuntu witwa mama wa Murava mu by'ukuri nigeze nabutaha. Je ntago nigeze mbutaha simbabeshye. Birashoboka se? Anete ntabwo narinzi ko yarongorwa na Gafaranga. Byarantunguye. None hanyuma ubu hari icyo mu by'ukuri unenga Gafaranga ari we washatse umwana wawe? Ariko urukundo umugabo usize umugore mu rugo n'abana. Mwana izamubaza amarira y'abari abantu. Ntabwo rero wambwira ngo ushobora kurongorwa n'umugabo ufite abana batatu. Umbwire ngo umugabo utaye umugore nta nicyo mwana apfuye. Reka Gafaranga mbabarira mu by'ukuri upfuka musenga Imana kuko bino bintu mu by'ukuri bishobora kutarangira amahoro. Ntago ndi busenge. Mama Murava ko Gafaranga yanze gusenga. Nubwo wasenga amasengesho ameze gute ndumva umuntu washingiye Gafaranga. Ntabwo yayoberwa ko Gafaranga afite abana. Akorera Imana. Bibaho. Si Pastor Kim Sengo mu by'ukuri wabasezeranyije sinumva nawe nk'imbuga nkoranyambaga mu by'ukuri zimumereye nabi kubera gutuburira abakristo ngo akora ibitangaza. Gutangira gukora ibitangaza faya gukora ku muntu ngo araguye bira bintu ndi fake. Nugufakinga nabari abagwa bose baterura hari nabihaga bira bintu byose ni fake. Nubu ngubu banza ari guturisha mu rusengero. Ndagusabye nimba ufite umuntu ufite bitanu muri literaniro cyangwa online ati nshaka kuvuga ufite bitanu cyangwa 2,000 haguruka uzuyashe mu biganza byanjye micyo giseke n'ubuntu bumanutse ntubifate nka partnership n'ubuntu bumanukiye umuntu. If you have 5,000 or 2,000 just come and give it to my hands. It is the grace, it is not partnership. It's something God is giving to people. Saying those who are with me, they will be great. Just come and have that stamp. Touch my hands only. Because I'm going to travel. There's something. Pastor Kim mu by'ukuri wavuze abafite 2,500 mu by'ukuri natwe dufite make dukeneye gutura. Nushaka ufite 500 cyangwa 1,000 uko ungana kose ngwino hanga. Imana irambwira waruje gupfusha ariko ntibizongera gukunda. Mu izina Yesu. Wenda ibyo ngibyo se tubyanze ushobora kuba ufite izo mbaraga ariko se mu by'ukuri aba bantu bisa nkaho uri kongorera batandukaniye n'abandi. Ngayo nguko ibyo byose ni intandaro za Gafaranga ihohoterwa mu by'ukuri ari gukorera umugore we ariko se mu by'ukuri arazira iki wenda ngiye amakuru ndi kubahereza ashobore kuba tuzuye neza. Gafaranga yanize umugore asigaye amwishe aratoroka aragenda. Eka yanize nde? Umugore we witwa Annette Murava. Yego. Ariko nkaba yishe umuntu kandi mu by'ukuri uwo muntu ari we wamureze. Zo ni inkuru mwumvise kuri 3D TV ndetse no kuri DCTV Rwanda. Ariko abanyamakuru koko
kuko yarabimubwiraga ati nzakwica ajya no kumuniga mu ijoro ryo kuwa 27 yamubwiye ati itariki yawe yagize aramuniga paka hwereye arasohoka aziko aferi yarangiye. Ariko rero n'urupfu mu by'ukuri umugore yarahuriye narwo pe. Nukuri nje nasogongeye urupfu ndongera ndagaruka. Hari ibintu bitwa umutwe warashe ntawe nari nzi ngiye nibwo bwa mbere byari bimbayeho kuba paralize. Disi Clement komeza. Iya famille ifitanye ibibazo bikomeye. Kuko cyambere yamubujije gukora indirimbo. Ngahibaze. Ejo bundi mu kwezi kwa mbere Annette wampaye amakuru Annette mu kwezi kwa mbere yaje kurwaza umwana. Arangije ajya kuri mituweli umurongo w'abantu ni ikintu kandi hari igihe umuntu abarembye abamwirukankanye ku bitaro bimwe bya privé arangije amaze umwana baramusuzuma baramuvura amugaba araza nta kubaza umwana ameze ate byagenze bite ariko icyo yamubwiye ni iki mubwiye ngo ikintu yamwisereka ntihorere ngo ugera ku rwego rungana iki rwo kwishinga abagore b'abakire ngo uzajya wivuriza mu mapiri. Umugore asubiza ate? Yaramubwiye ngo amarira y'aba bana ntaho uzayacikira. Gusa icyo numva mu by'ukuri si hohoterwa rishingiye ku gitsina gusa ngo yanakubitaga n'umugore Gafaranga. Umugabo ukubita umugore kugeza izi saha mwise imbwa. Hanyuma umugore ukubita umugabo. Umugore ukubita umugabo aba yakubise imbwa. Ngahibaze madamu wa mbere wa Gafaranga mu by'ukuri ibi bintu urabivuga iki? Ibi bintu leta nitabikumira hakiri kare umuntu wese arajya ajya ku divorce. Nanjye umugabo nankubita urushyi ndahita ngenda babwira nti sinshaka ko bazankuramo ijisho mu divorce. Divorce ziraba imikino nimushyireho n'igihano cya gereza. Ese ubundi Gafaranga reka manze nkwibariza ubundi wewe wahoraga icyo umugore? Nge ndi umugabo utahagarara hejuru y'igisambo ngo ngikubita urushyi. Oya se ushatse kuvuga ko mu by'ukuri umugore yakwibye? Ni igisambo pe. Gusa madamu wa Gafaranga nawe urihangana pe. Kwihangana byo reka mvugisha ukuri kwihangana byo nibyo birantunze kubera ko yihangana kugeza he nkwiriye kwihangana rwose. None ko utihanganye ukamurega Ariko nawe kugeraho ubuzima bwanjye nabuhasiga nkwiriye kubitekerezaho again kubera ko aho ndacyafite mfite control y'ubuzima bwanjye. Uretse ko Gafaranga mu by'ukuri nawe yaba ari ikigoryi niba gukorera mu by'ukuri iryo hohotera rugwa naho nakipfira none ibindi byose uri bwanarize ukongeraho birakureba ubu namubyaje umwana w'umuhungu mubyareho ngo nakobwa ngo ni mu ndirimbire ngo baraberanye reka nanjye nimwe mwandirimbiye imbi nimuyindirimbe byivugire baraberanye cyane mugore wa Gafaranga baraberanye cyane. Ese ubundi cyo nibaza mu by'ukuri kuki amakimbirane yabaye mu gihe gito mu by'ukuri bamaze bashingiranye? Nukuvuga ngo yamushatse afite aziko afite ubushobozi reka mugejejeyo rero asanga ntabwo urumva buriya ziranduru zose hari igihe usanga aratekereza ko hari icyo yari kunguka kandi ikintu babinjiyemo ni ikintu gikomeye. Ese Gafaranga yasanze mu by'ukuri umugore yarazanye ibitenge gusa bazwi bye umugore ntakora nta business afite runaka uramushatse uramuzanya ari uwo kwicara mu rugo akarya akabyara kandi uziko nabyo bikonsoma. Ese ubundi Gafaranga uyu mugore wawe wakurikije iki umushaka? Umukobwa mwiza uteye neza babajwe nuko arongoye murava uramenye ufite ijwi ryiza bana yanjye. None se niba umugore mu by'ukuri yarashatse umugabo witwa Gafaranga ubwo urumva mu by'ukuri watarakurikiye amafaranga? Yarambwiye ngo yamufashe ku ngufu. Erega buri abagore benshi kimwe cya kabiri cy'abagore benshi bafatwa ku ngufu. Ni ikibazo nyine. Nese ubundi Gafaranga reka manze nkwibarize kuki wakoze divorce ku mugore wa mbere? Umuntu numwe ushobora kuza nta muntu numwe niyo yaba umwana mbya nta muntu numwe ushobora kubwira ubu divorce bwanyu uburyo mbana nabwo ngabwumve nkuko ngewe mbuzi. Ese ubundi Gafaranga reka manze nkwibarize mu by'ukuri nanakugira n'inama waretse mu by'ukuri gushaka abandi bagore unabyara abana benshi sinumva ngo ari n'undi mugore watenda kumugena. Umwana wa mbere mfite n'uw'Igicumbi uwa kabiri mfite n'uw'Imuhanga turashize none uwa gatatu mpetse namubyaye papa we n'uwo kumugena. Gusa njye nsoza mu by'ukuri abagabo muri rusange n'abastari bagenzi banje muri rusange mu by'ukuri mujye mwibuka gusaba abagore banyu imbabazi mu gihe mwabakosereje mubikore nka Ama G The Black. Nimba hari ahantu nagukoshereje ngusabye imbabazi. Kubera icyo musabye imbabazi? Kwanza ndazimusabuye.
yewe Yesu ngwino utwara abawe pe iyi si yacu. Iyo uganiriye n'umukirisitu akubwira ko ngo abakirisitu bari mu isi bategereje Yesu, wabaza undi akakubwira ko Yesu ari mu ijuru ategereje abakirisitu be. Turashika. None nimba Yesu ari mu ijuru ategereje abakirisitu be, abakirisitu be nabo bakaba mu isi bamutegereje, bazahurira he? Ni the Josh challenge.